Reka tubifurize ibihe byiza kuri mwese mukomeza gukurikira Radio Musanze 95.4 FM. Dore uko ekipe ya APR Football Club yaje kuba itsinda ekipe ya Police Football Club. Umugabo bita Thierry Froger ubwo yazaga kuba akora ikinyuranyo, atsinda rwose, atsinda ibi ikipe by'ibihanyaswa. Ngira ngo ikipe ya APR yari yamanjijemo Pavelh Ndzila, bashyira Omborenga Fitina, bazana uwo bita Christian, bashyiramo uwo bakunze kwita, ngira ngo undi ni Yunusu, niwe wari wakinya rwose nawe mu mutima wa défense. Hakaza uwo bakunze kwita Taddeo Lwanga, hakazamo n'uwo bakunze kwita, ngira ngo undi muntu ni Taddeo Lwanga, hahita haza Claude ndetse na Bosco, hahita haza Baka ndetse na Shaiboub. Ndakeka abo ngabo aribo bakinnyi bari mu kibuga. Hakaza kuri substitution, ndakeka hari haje uwo bita Fisi, hakaza Gilbert, hakaza n'abandi benshi benshi cyane. Ubwo ni uko nguko imikino yari imeze. Reka nkwereke ukuntu igitego cyaje kuba kijyamo, igitego rwose cya Omborenga Fitina. Dore ikipe ya APR yakoze amabara menshi cyane, yari amabara agiye atandukanye, kuko ikipe ya APR bayatsinze iyi Police ibitego byinshi, ariko ikipe ya APR yaje kuba rwose ikora amakosa aremeye. Murareba igitego Omborenga yatsinze, yari ishoti riremeye cyane, yari ishoti rifite imbaraga nyinshi. Urumva ko rero ibitego nk'ibi ngibi ari byo bitego rwose abantu baba bifuza. Reka rero mbashimire mwebwe mwagumye gukurikira Radio Musanze. Ngira ngo ku munsi w'ejo nandi kugira ngo mbararike kuzakurikira urubuga rw'imikino rwa Radio Musanze 95.4 FM. Ahasigaye nzagaruka mbatamo mbabwira inkuru ziri muri Murera ndetse na APR Football Club. Ciao ciao. Ahagurutse abakunzi b'ikipe ya APR aha kuri Stade ya Kigali yitiriwe Pele, ndetse akaba ari igitego cya mbere muri shampiyona y'u Rwanda. Fungura konti ye muri shampiyona y'u Rwanda. Umupira wawe n'umuntu witwa Christian Terry, shot adahagaritse, Onezime arirambura ariko umupira arawubura. Gol nziza cyane kuri Shaiboub Abdelrahman. Ikipe ya APR igitego cya mbere, igitego cy'imbaraga nyinshi cyane kuri bano basore b'ikipe ya APR. Umupira uvuye kwa Nshuti Innocent, Christian nawe urawureba gato, awushyira kuri Shaiboub Abdelrahman, umupira awutera adahagaritse. Uwitwa Onezime araryama, kumva umupira yawuteye nk'umukororombya, umupira uridunda, widunda imbere ya Onezime. Bavuga bati: "Turatwaye, turatwaye." Zidane, Savio, Akuki, Akuki agenda wenyine. Katureka counter ekipe ya Polisi. Akuki, Akuki, Akuki akina na Bedi Akuki. Reka turebe Akuki, ariko uwitwa icyemezo avuga ko uwitwa Akuki yabayemo kurarira. Gerizano nati ahangaha. Riri inyuma, bajya kwanima système bundi bushyashya. Ramadan Apamu acomeka umupira kwa Christian. Attention, contre attaque ipepera. Christian yinjira mu rubuga rwa Amerika. Turebe sho Christian wari araguruka atera umupira, ariko uciye uruhare rw'izamu gatoya. Christian ufashe icyemezo nyuma ko agurukanye uwitwa Safi akamusigaje mu rubuga rw'amahina, yarafashe icyemezo cyo gutera umupira wenyine, ariko umupira uciye uruhare rw'izamu. Uburyo bwiza rero, Christian yarazamukanye wenyine imbere y'izamu, ariko yotswa igitutu n'abasore babiri barimo Dominique Savio ndetse umukino. Isiyaka rero atangiye nabi na Prime, El Teacher, El Maestro.